ndabasuhuje mwese mukuri iki kiganiro menyubeho. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe iby'ubushakashatsi bwagaragaje aho bwemeza ko hari uburyo bwakoreshwa kugira ngo ubwonko bw'umuntu bwongere kuba bushyashya. Ubushakashatsi bwa vuba bwagaragaje ko gutera umuntu mukuru amaraso y'umwana muto bituma ubwonko bwe bwongera gusubira mu bushobozi bwo kubika ibintu bundi bushya ku buryo yakongera no kwiga. Ibi ngo biterwa n'uko bibuha ubushobozi bwo gukura no kwaguka bundi bushya. Kuva kera kose gupfa no gusaza byabaye imbogamizi mu mibereho ya muntu ndetse akomeza gukora byose ngo arebe ko yakwigobotora iyo ngoyi. Abashakashatsi ntibasinzira ku manywa na nijoro bashaka uko bahangana n'igitera gusaza no gupfa. Hakozwe byinshi cyane tutarondora, gusa muri iyi nkuru turagaruka ku bushakashatsi buherutse kujya ahagaragara butanga icyizere ko none umuntu ashobora kuba agiye gushyira akagera ku cyifuzo cyahoze ari nk'inzozi mbi ariko ubu bikaba bisa nk'aho bibaye impamo. Abahanga mu bumenyamuntu bagiye bashyira ahagaragara ubushakashatsi butandukanye bwafasha umubiri w'umuntu kudasaza no guhora yisubiza itoto, ariko ikibazo kigasigara ku bwonko kuko nubwo umuntu yageragezaga gufata imiti inyuranye yagira icyo ikora ngo irinde umuntu gusaza ndetse n'inyunganiramirire zinyuranye, ikibazo ntikigeze kibonerwa umuti uhamye kuko n'ubundi byangaga ukabona uwabikoresheje afite ikintu kinini abura. Ni ukuvuga ko ubushobozi bw'ubwonko bwarangaga bukamutamaza. Kuri ubu itsinda ry'abahanga mu mikorere y'ubwonko batangaje ko ibyo bigiye kuba amateka. Mu bushakashatsi bashyize ahagaragara baherutse gukorera ku mbeba bwagaragaje ko gufata amaraso y'imbeba akiri akana ukayatera imbeba imaze gusaza bisubiza ubushobozi bwo kongera gutangira kwiga ibindi bintu bishya ndetse no kuba yavumbura byinshi cyane ko iba yarabonye byinshi. Abashakashatsi bemeza ko babonye ibintu bibiri bitangaje mu bigize amaraso y'iyo mbeba y'icyana bihindura. Basanze ayo maraso arimo proteine zituma utunyangingo tugize ubwonko twongera gukura neza ndetse n'izituma udutsi tw'ubwonko twongera kwihuza vuba, akaba ari byo bituma imbeba yatewe ayo maraso yongera kugira ibitekerezo byihuse ndetse bikanayorohera kongera gutozwa ibintu runaka. Nyuma yo kubona ibintu bitangaje ku mbeba, ubushakashatsi babukomereje ku bantu n'ubundi bafata proteine bazigerageza mu bwonko bwa muntu mu nzu y'ubushakashatsi. Ibisubizo byaje bisa neza nibyo wabonye ku mbeba kuko nabwo basanze zifasha utunyangingo tw'ubwonko bw'umuntu wari umaze gusaza kongera gukomeza gukura ndetse n'udutsi tugize ubwonko tukongera tukihuza neza. Ibi byagaragajwe n'ubushakashatsi byazamuye cyane icyizere ko bishobora gukoreshwa nko kwiyuburura ndetse no guhangana n'ingaruka zaterwaga no gusaza k'ubwonko. Izo proteine zisa n'urufunguzo rw'uko kwiyuburura k'ubwonko ni thrombospondin n'indi yitwa spark mu mpine. Nk'uko byemezwa n'imvugo yabo, abahanga muri kaminuza ya Stanford ngo batewe ishema n'ibyo bageze kuko babashije kuzamura umubare w'amapfundo y'utunyangingo tugize ubwonko. Ubusanzwe mu buzima bw'ubwonko kurema ipfundo rishya rihuza utunyangingo birinda kwangirika kwa kari gashaje, nyamara ibi bigenda bigabanuka uko umuntu agenda akura. Ariko noneho iyo hiyongereyeho kurwara indwara ya Alzheimer byahumiraga ku mirari kuko yo ibuza utunyangingo kongera guhura, akaba ariyo mpamvu itera kwibagirwa cyane. Abanditsi bakomeye barimo Catherine Gunn na Thomas batangiye kugenda bibaza bati ni cye kigero cy'umwana amaraso ye yaba ari meza cyane ku buryo yafasha ubwonko kurema amapfundo mashya vuba. Basubijwe batya, amaraso y'imbeba ikiri icyana rwose idashaje afite ubushobozi bwo gushitura ikorwa ry'amapfundo y'utunyangingo tw'ubwonko mu gihe agaragaramo za proteine, thrombospondin na spa zikunze kuba ku bwinshi mu maraso y'imbeba zikiri ntoya. Ngaye nguko rero, dukurikije ibyo aba bahanga bavuga, wasanga kuko amaraso y'umwana muto ashobora kongera ubushobozi bw'ubwonko bw'umuntu mukuru. Njye mwari kumwe mu kiganiro, nitwa Liliane Kariza.